Mu ijoro ryo kuwa 26 Ugushyingo 2008, umujyi wa Mumbai mu Buhinde wahindutse ikibuga cy'intambara. Abagizi ba nabi bitwaje intwaro bari bagabye ibitero ku hantu henshi icyarimwe, bafata abantu benshi bugwate, bica inzirakarengane zitabarika, ikindi kandi batera ubwoba igihugu cyose. Ariko muri ayo masaha y'umwijima, mu masaha y'agahinda, hagaragaye umugabo umwe utarigeze atekereza ku buzima bw'inshuro ebyiri. Yari Major Sandeep Unnikrishnan, umusirikare w'umutwe udasanzwe wa National Security Guard, NSG, igisirikare cy'Ubuhinde. Izina rye ryabaye ikimenyetso cy'ubutwari kubera uko yarwanye kugeza ku mwuka we wa nyuma kugira ngo arokore abaturage bari bafashwe bugwate. Sandeep Unnikrishnan yavukiye muri leta ya Kerala ku wa 15 Werurwe ahasaga mu 1977. Sandeep kuva akiri muto yarotaga kuba umusirikare w'Ubuhinde. Gusa nyuma yo mu 1999 yaje kujya mu gisirikare cy'Ubuhinde nk'uko yabyifuzaga, nyuma aza no gutoranywa mu mutwe kabuhariwe wa NSG, igisirikare cy'Ubuhinde. Uwo mutwe wari uzwi cyangwa se uzwi nka Black Cat, ushinzwe ibikorwa bikomeye byo kurwanya iterabwoba ndetse no gutabara abantu bafashwe bugwate n'ibyihebe. Ku wa 26 Ugushyingo 2008, abantu bagera ku 10 bari bitwaje intwaro bateye Mumbai banyuze mu nyanja. Bibasiye ahantu hatandukanye harimo na Taj Mahal Palace Hotel, ino ikaba ari na hotel imaze imyaka 100 ikora, Oberoi Trudeau Hotel, Nariman House ndetse na sitasiyo ya gari ya moshi ya CST. Mu gihe cy'iminsi hafi 3 gusa, abantu bagera ku 166 barishwe, harimo Abanyamerika batandatu, abandi amagana barakomereka. NSG cyangwa se National Security Guard, igisirikare cy'Ubuhinde, yoherejwe gukora operasiyo Black Tornado kugira ngo ihagarike ibyo bitero kandi irokore n'abaturage bari bafashwe bugwate. Major Sandeep niwe wari uyoboye itsinda ryinjiye muri hoteli ya Taj Mahal. Yinjiranye n'abasirikare be mu nyubako yari yuzuyemo umwotsi ndetse n'umuriro mwinshi w'urudaca n'amasasu y'akasamutwe. Buri cyumba bashoboraga gusangamo abicanyi, cyane yuko nta control yo muri hoteli mo imbere bari bafite. Mu gihe cyo kuzamuka ku magorofa yo hejuru bajya kureba ko batabara abaturage bari hejuru, umwe mu basirikare ba Sandeep, Sunil Yadav, yararashwe bikomeye. Aho gahunda cyangwa gusubira inyuma, Major Sandeep yahise amusohora mu muriro w'amasasu amugeza ahizewe, nubwo nawe yari yamaze gukomeretswa ku kaboko. Nyuma yo gukura mugenzi we mu kaga, yabwiye bagenzi be amagambo yamamaye ku isi ya rurema, amagambo y'ubutwari, amagambo akomeye agira ati: "Do not come up, I will handle them." Mu Kinyarwanda bino bishatse gusobanura ngo: "Nimuzamuke hano, ndabikemura njyenyine." Bano basirikare be baramwumviye kuko yari we commander cyangwa se ari we wari ubayoboye kuri ino misiyo. Yahise akomeza gukurikirana abarwanyi wenyine kugira ngo batabona uburyo bwo kugirira nabi abaturage cyangwa bagenzi be. Mu mirwano yakurikiyeho yarakomeretse bikomeye, aza no kwitaba Imana azize ibikomere. Ariko ubutwari bwe bwafashije itsinda rya NSG gukomeza igikorwa ndetse no kurangiza ubutumwa bwo gutabara. Nyuma y'urupfu rwe, leta y'Ubuhinde yamuhaye Ashok Chakra, ari nacyo gihembo gikomeye kurusha ibindi gitangwa ku muntu wakoze igikorwa cy'indashyikirwa cy'ubutwari mu gihe kitari intambara. Uyu munsi afatwa nk'umwe mu ntwari zikomeye igihugu cy'Ubuhinde cyagize. Hari abantu baba intwari kubera amagambo bavuga, hari n'abandi baba intwari kubera ibikorwa bakora, ariko Major Sandeep Unnikrishnan yabaye intwari kubera ko yahisemo gushyira ubuzima bw'abandi imbere y'ubwe. Major Sandeep yari azi neza ko ashobora kutazagaruka ndetse no kutagaruka nafata icyemezo cyo kujya mbere abwiye bagenzi be ngo basigare inyuma. Gusa izina rye rikomeje kwibukwa nk'ikimenyetso cy'ubwitange, ubutwari ndetse n'urukundo rwo kurengera igihugu. Reka nkubwire ngo hano no musozo w'icyegeranyo kigufi nari naguteguriye kuri Major Sandeep, umugabo wabaye intwari mu Buhinde akitangira abaturage. Ndagushimiye wowe wahisemo gukurikira uno muyoboro mugari w'ibyegeranyo mu Rwanda, K&L Docs Empire. Nkubwira ngo nimba ari ubwa mbere wari wisanze kuri uno muyoboro mugari, kanda subscribe, ukande no ku nzogera kugira ngo ujye ubona ibindi nk'ibi ngibi. Kora like, usige na comment. Njye twabanye nitwa Kwibuka Lonje, uyu yari Major Sandeep.